mwongeye kwirwa bakurikiye TV yacu Vumbura TV. Nkuko bisanzwe uyu munsi muri kumwe na Mani Shimwe Vensa. Ndabakunda cyane mwe mwese mukomeza kutwereka ko mudushyigikiye mukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV. Ndabakunda cyane mwe mwese mukomeza kunyereka ko munshyigikiye mubinyereka muri comment munyereka ibyo ngomba guhindura munyereka nibyo ngomba kongeramo kugira ngo video zacu zikomeze kutubera nziza. Ndagusabye niba ukunze video zacu kora share kandi ukande subscribe ntuyibagirwe. Nkuko bisanzwe uyu munsi tugiye kuvugira hamwe cyangwa se ngiye kubabwira uyu munsi tugiye kuvugira hamwe cyangwa se ngiye kubabwira ibyaranze umwamikazi Elizabeth ku minsi cyangwa se ku myaka itari mike yamaze kuri iyi si y'abazima, kuko ubwo tuvugana ubu ntakiriho ntakiri umwuka w'abazima yamaze icyo yamaze gutanga cyangwa se icyo twakwita gutanga. Elizabeth wa kabiri ni umwamikazi wa kabiri w'ubwami bw'Ubwongereza United Kingdom bugizwe n'ibihugu bine England, Scotland, Wales na Northumberland. Amazina yose ni Elizabeth Alexander Mary, yavutse ku itariki 21 Mata 1923. Usibye kuba umwamikazi w'ubwami bw'Ubwongereza ni n'umwamikazi w'ibihugu 14 bihuriye ku rurimi rw'Icyongereza mu muryango wa Commonwealth birimo ikitwa Antigua, Bladia, Australia, Canada, Grenada cyangwa se Jamaica, New Zealand, Papua New Guinea, Saint Kitts, Seville, Saint Lucia, Saint Vincent de Grenadines, ibirwa bya Salomon n'igihugu cyitwa Tivela. Elizabeth wa kabiri yavukiye ahitwa Maifa, London mu Bwongereza, avuka ari umwana wa mbere w'abatware b'umujyi wa York. Ni ukuvuga duke Dark na Dash, ariko nyuma baje kuba umwami baje kubana n'umwamikazi Jerigo wa gatandatu Elizabeth. Byumvikana ko Elizabeth wa kabiri yitiriwe na nyina. Ese wa Elizabeth Jerigo wa gatandatu yimye ngoma mu cyamagana cyera 1936 nyuma y'uko umuvandimwe we Edward wa gatatu yeguye, bityo Elizabeth nk'umwana w'imfura yegukana inshingano zo kuzasimbura se. Elizabeth yahereye amasomo yose mu rugi wabo atangira kujya mu mirimo y'igihugu mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose, ari umwe mu bari bagize icyo bitaga Axilia Territoria Services, ishami rya gisirikare bw'igisirikare cy'ubwami icyo gisirikare cyabaga ari igisirikare cyabagamo abakorera bushake b'abagore. Mu gushyingo 1947 Elizabeth yashakanye na Philippe Montabetina wari igikomagoma cy'Ubugiriki na Demaika ataraba umutware w'umujyi wa Edinburgh. Bamarana imyaka 73, ni ukuvuga kugeza Philippe atabarutse muri 2021. Amusigira abana bane b'abahungu batatu abana bane abahungu batatu n'umukobwa umwe, aribo ni Charles igikomangoma Wales ane ugomba kuzasimbura nyina Prince Andre uyobora umujyi wa York na Prince Edward wari umutware w'igihugu cyitwaga IR Wales. Hatarabaho ukwihuza kw'ibihugu bigize ubwami bw'Ubwongereza, Elizabeth yimye ingoma muri Gashyantare 1952 ise Jerigo wa gatatu amaze gutanga. Nuko ku myaka 25 Elizabeth ahabwa ububasha bwo kuyobora ibihugu birindwi byigenga birimo umuryango wa Commonwealth, aribyo ubwami bw'Ubwongereza, Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Pakistan n'igihugu cyitwaga Ceylon, Sri Lanka cyangwa se Sri Lanka, ndetse ahita agirwa n'umuyobozi wa Commonwealth. Elizabeth ku myaka yatabarutse afite imyaka irenga cyangwa se 95 niwe mwamikazi w'Ubwongereza umaze igihe kire wari umaze igihe kirekire mu buzima no ku ngoma. Ni nawe mukuru w'igihugu w'umugore mu mateka wamaze igihe kirekire ku buyobozi no mu buzima. Iyi saha twese ntabwo twabura kuvuga ngo Elizabeth Brisset in peace, ndetse dukomeza kwihanganisha umuryango we
n'abandi bose bamukundaga cyangwa se abo yayoboye. Ndabakunda cyane, mwebwe mwese mukomeza kutwereka ko mudushyigikiye, mukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV. Mwari kumwe na Mana Ishimwe Vensa, ndabakunda cyane cyane. Ndagusabye ntugende udakoze share iyi video cyangwa se udukandire subscribe. As she had care for them for their whole lives, she had good relationships with her family and was an excellent mother and even better grandmother and great grandmother. While she was publicly stoic, when she was around her family,